Haleluya. Ishimwe. Nafuzara gisoza achinzira tajirinzira uwo Yesu agira sezerano jiwe nilivaho icyo yafuzara gisoza achinzira tajirinzira uwo Yesu agira neza sezerano jiwe nilivaho icyo yafuzara gisoza achinzira tajirinzira uwo Yesu agira neza sezerano jiwe nilivaho icyo yafuzara gisoza achinzira tajirinzira uwo Yesu agira neza sezerano jiwe nilivaho icyo yafuzara gisoza achinzira tajirinzira uwo Yesu agira sezerano jiwe nilivaho icyo yafuzara gisoza achinzira tajirinzira uwo Yesu agira neza achinzira tajirinzira uwo Yesu agira neza achinzira tajirinzira uwo Yesu agira neza. Bwana Yesu asifiwe. Yabaga muze gushaka ukuntu urifate kugushaho uzirika ku maguru kuko nafashijwe cyane mu kanya mwashiruka ngurutse. Haleluya! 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 Bishibeni. Hallelujah.
Aleluya. Amen. Amina cyane. Amen. Iryo zina rizaduhumuriza. Ntimukihebe uko byagenda kose. Rizaduhumuriza. Amen. Ubwoba nibugufata rizaguhumuriza. Intege nke niziza rizaguhumuriza. Kandi n'ubundi rirabikora. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mana nishimwe. Haleluya. Amen. Amen. Ngenda umukristo. Ntabwo uri wese. Zahora ndiwe mu bintu byose ndetse umukristo nawe ndakwifuriza kuba umukristo. Abambanjirije bavuze ko twiyambuye ibibembe. Umuntu umeze gutya sinzi niba ibibembe bikimuriho kandi barimo. Ibibembe biracyabariho. Twabyiyambuye se? Mina haleluya. Niba wumva bikikuriho ugerageze ubyigizeyo. Tubohoke kugira ngo tubashe kubana n'Imana neza. Haleluya. Amen. Muririmbyi aravuze ngo ndi umukristo kandi nzahora ndiwe. Mu bintu byose ngeze kugupfa.
iyo ni indahiro tuba tugiranye n'umwami wacu. Hahandi uzazimira akaza kugushaka kuko warasinye ngo kugeza kugupfa. Imana ishimwe. Watera imigeri njya mbwira abantu nigeze gutera imigeri Imana yambwira ngo ngwino ukora umurimo nkavuga ngo buretse ndaje. Haleluya. Imana ntijya ngo ndaje. Muzi icyo yankoze? Yansinzirije amezi aya 2 kubera ko ndi kwibwira ngo ndaje. Uyu munsi rero wibwira Imana ngo ndeka mbanzanye muri biriya oya niba ivuze ngo ngwino Imana itugirire neza. Yaransinzirije ya mirimo narindi mu ntayo nongeye gukora. Hari buto Imana yagukoraho ibyo wibwira byose bigahagarara. Imana iturengere. Hari ahantu Imana izi twebwe tutazi yazigakanda ibyawe bikarangira kandi ntuzi umunsi n'igihe. Gusa wibuka ko wavuze ngo uri umukristo. Haleluya. Amen. Ndimo kubatera ubwoba se? Ntago ndi kubatera ubwoba ndababwira ibintu njyewe nanyuzemo. Kuko ninjye wabwiraga Imana ngo ndaje. Insinziriza amezi 2. Ibyo naruhaga nkora nta na kimwe natekerezagaho narindi. Ahubwo nari narahinduwe. Amina cyane. Nari mu gihugu batarya, ntibanywe, ntibasure, ntibanyare. Nuko nabwirwaga. Ubwo uyu musuzi wazaga hari umuntu ushinzwe kumbwira ngo ntidusura. Imana ishimwe. Umusuzi nkayoberwa aho ugiye. Nawe kuba barazaga nuko abantu babonaga ndambitse hariya byararangiye ariko byari bitararangira. Kuko nari naravuyemo umuntu w'imbere naragiye gutembera. Ngo ndebe ukuntu icyo gihugu duhora turirimba kimeze. Muri ayo mezi 2 narayamaze. Nasinzire ku itariki 4 z'ukwa 3 nicura kuri 5 z'ukwa 5. Imana ishimwe. Ariko mbwira mugenzi wacu mu ijuru bafite amata y'umwuka wera. Haleluya. Tutagwisari tuzayasomaho kandi mbifurije kuyasomaho. Ntabwo rero byatinze naragendaga igihe cyo kurya cyagera ntabwo mu ijuru twicwa n'inzara. Haleluya. Najyaga kubona abantu mufite ba marene mubafate neza kuko marene wanjye niwe wantunze ndi mu gihugu cyo mu ijuru. Sinzi uko Imana yamuzanaga nkabona hagaze imbere yanjye hagacomeka sonde hano kuko tunywa amata mu gihugu cyo mu ijuru. Njye ubwo nanywaga amashereka kuko nari bataravuga ngo birarangiye. Agacomeka sonde Imana yamara gucomeka nkonkwa ikabuza urugero runkwiriye yarobona rugezeho igacomokora nkaberwa yagiye. Haleluya. Amen. Ndagira ngo rero mbakumbuze ijuru muri korere nk'abazarita. Kweri. Haleluya. Amen. Tureke kugendera muri kirabaye dukeneye ibintu bifatika. Niba nkubwira ngo byambayeho menya ko nawe byakubaho sinari niteguye ko byambaho. Gusa nazize yuko nabwiraga Imana ngo ndaje. Inyereka rero ko ntaza ifite uko yabigenza. Haleluya. Nagari byo naye nateguye nuko nagira ngo abashyitsi babanze bicare ariko uyu munsi twateraniye aha ngaha twateranijwe na Korali Blessing Choir. Kigerekeho inshuro zingahe mwumva barenda shaje sinzi kuvuga ibintu by'ibyongereza. Ako ndagerageza. Haleluya. Hanyuma ntabwo bafuye guterana bafite intego. Amina cyane. Amen. Bafite intego y'iki giterane cyabo. Rero nababaye bugufi nk'umusha kandi bakomereza amaboko. Amen. Haleluya. Amen. Ababyeyi mujya mubasabira mubasengere kugira ngo batazagusabira. Kuko iyo utangiye utugera nzira Satani akagutega. Ariko hamwe n'ibyiringiro bafite ndizera yuko hari ikimana izakora. Intego bafite rero haleluya. Amen. Turayisanga mu Migani ibice 12 umurongo wa mbere kugera ku wa 3. Nabahageze 12 kugera ku wa 13. Bambe kugera ku umurongo wa mbere kugera ku wa 3. Usome aravuze ngo ukunda guhugurwa abakunda ubwenge ariko uwanga guhanwa abasa n'inka. Umuntu mwiza azabona ihirwe kuwiteka ariko azatsinda ugambirira ibibi. Nta muntu ukomezwa no gukora ibibi kandi umuzi w'umukiranutsi ntuzarandurwa. Amen.
Ibyo ni ijambo ry'Imana. Nukuri aba bana sinzi barasenze, najyaga mbona bagenda amajoro basenga, baza bambwira ngo babonye intego y'igiterane cyabo ari iyo ngiyo. Imana rero ibaha umugisha. Siko bimeze se? Imana ibaha umugisha pe. Hanyuma barambwira bati uzadusobanurire iyi ntego, kandi ni byiza ko tubafasha. Namwe Imana ibaha umugisha mwaje kubafasha, si byo se? Gusa unyemerere ufungure ugutwi ntuvanga uko waje. Iyi ntego yabo ishobora kuba hari impamvu Imana yayivuze. Iyo ukunze guhugurwa ugenda neza, no mu buzima busanzwe umuntu uhugurwa yongera ubumenyi. Siko bimeze? Bari abantu bari kuganira inyuma ndibabwire bakomereza aho ngeze. Wirebe inyuma ni wowe na mugenzi wawe. Amina. Haleluya. Muramenya mbwiye ndese. Haleluya. Amen. Hanyuma ngukunda guhugurwa abakunda ubugingo, ubwenge nako. Imana itugirire neza. Amen. Nari ndiho mbisanisha n'ubuzima busanzwe bwo mu isi, ibyo mu ijuru bishushanye bya hano mu isi. Mina haleluya. Amen. Niba uri urubyiruko, tuzi ko twateranijwe n'urubyiruko, baguhugura ntuhugurike, nta bwenge ubushaka. Ntabwo ndi bubyinjiremo cyane ariko mwumve, kuko igihe ni gitoya. Hari abandi bantu bari bwigishe, gusa nagira ngo mbabwire intego ko ari aho ikubise. Ukunda guhugurwa abashaka ubwenge. Nta muntu udahugurwa, umuntu ukuze arahugurwa, umwana muto arahugurwa, umuntu wese arahugurwa. Ariko amahugurwa y'Imana yakaba akarusho. Mina haleluya. Amen. Turi mu mahugurwa y'Imana rata. Amen. Haleluya. Amen. Uva ngaha wungutse ubwenge, wunguka agakiza, ugira ibyo wunguka, Imana ikutugirire neza. Haleluya. Amen. Hanyuma bari ku muntu uwanga guhugurwa abasa n'inka. Ntabwo ari njyewe mutagira ngo ndatukanye, niko Bibiliya iri kubivuga. Yego. Haleluya. Amen. Asa n'inka. Inka irituma, reka mbivuge gutyo, ikayanyuramo. Nta kibazo ifite, irigendera. Inka iraganga ikaryamamo, nta kibazo ifite ngo amaganga arantosa. Haleluya. Amen. Ikeneye wa muntu uza kuyihanagura. Ariko abantu twamenye Kristo ntago ari uko dukwiye kubaho. Yego. Amina cyane. Haleluya. Ikeneye ubwenge butwimura, intera butujyana ku yindi. Yego. Kugeza ubwo uzabona wageze mu ijuru utazi nuko ugezeyo. Amina cyane. Kugira ngo se bariya bageze mu ijuru badapfuye, ntabwo bahereye mu isi batera intambwe gutya. Haleluya. Ariko bageze ahantu Yesu abakubita kuri esanseri yiwe, arabazamura. Imana ishimwe. Rero umuntu wanga guhugurwa asa n'inka, nuko nanjye mbyumvise. Ntabwo dukwiye gusa n'inka, ntabwo baba baricaha ahantu guse n'inka. Imana itugirire neza. Ntabwo ndi kubatuka mu mbabare, ndi kubabwira nimusoma cyangwa ninjye ubisomye ngenyine muri Bibiliya zanyu, niko byanditse. Niko byanditse. Yego. Imana ishimwe. Mutavuga ngo uriya mukecuru none wazanye biki uyu munsi. Uwanga guhugurwa asa n'inka. Mbabwiye ibiranga inka muri makeya. Uragenda aho witumye. Umwana wanze guhugurwa baramubwira bati wenyura inzira, akayinyurira icyo. Nicyo bishatse kuvuga. Mutaza kuvuga ngo ibyo bihuriye he n'ibyo turimo nk'abantu. Haleluya. Umuntu wanze guhugurika uramuhugura uti nyamara iriya nzira uyiretse wagira amahoro, wanyura ahangaha bikagenda neza, akakubwira ngo ndi muri viziyo. Ibyo ntabwo ari mu rubyiruko gusa, n'umugore wanze guhugurika nawe nuko. Umugore uramubwira uti ariko kera byari bimeze gutya, byari bimeze gutya, akakubwira ngo ariko uguzi ko Kagame yaduhaye ijambo di. Amen. Haleluya. Bakubwira bati gandukira umugabo, gira utya ngo sasa uburiri n'uburinganire. Ariko uburinganire ntibuca umuco. Amina cyane. Ntabwo uburinganire bujya buca umuco. Umugabo kwitwa umugabo ni ukwikorera ibibazo by'urugo. Kwitwa umugore ni ugukemura ibyo ushoboye mu ntege nke, kuko uri umufasha. Imana itugirire neza. Amen. Hanyuma rero n'abagabo namwe nuko, ntavuga abagore gusa, n'abagabo nabo nuko. Umugabo aragenda akayanywera yose, yataha kandi mu rugo babuhinja byacitse. Umugore yavuga ati nyamuneka uzi ko ndi umutware mu rugo.
amina cyane. Njyewe ntugomba kunyobora wambonye mpuze di. Najya kwa konsesa hirya hariya. Ntari konsesa urimo hano. Amina cyane. Najya kwa konsesa hirya hariya. Ibyo ufite nawe arabifite. Hari abagabo bavuga, hari umugabo wawe twigeze kuburanisha abwira umugore gutyo, numva nagahinda. Si agahinda ababyeyi. None se ko atagiye ngo amuzane ari we babana, agahitamo kuza kugutereka ukabikirabyo. Naho ndarekeraho. Ariko ubwo nyine uwumva yumve. Aba bana batekereje kuri cyama Imana ikazabigiza imbere. Haleluya. Amen. Njya nkunda kuvuga ngo nakijijwe nkuze, nakijijwe umugabo amaze gupfa, numva ubuzima bwo kuvuga ngo ndasubira gushaka abagabo. Nari nkiri muto cyane, nari nkizi nanjye no gushakisha nyashi ngwizi. Amina cyane. Nkayishakisha ikaza. Haleluya. Ariko naje gusanga byose ari ubusa. Uriya mwana yavuze ati Ikigali ahangaha naho turi Kigali, ariko iyo tuvuga Kigali ni babandi hariya nyine babonana za makeup n'ibiki. Ubuzima bwabo burabibemerera, ariko hariyo n'abandi bazikuyeho kuko bamaze kumenya iyo bava niyo bajya. Imana rero ibamenyesha aho muva naho mujya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Urubyiruko Imana irumenyesha aho ruva naho rujya. Haleluya. Cyane cyane mwebwe mwamenye Imana mukinjira mu gakiza, birakomeye muri iyi minsi turimo, murasabwa gusenga Imana mushishikaye ikabamenyesha aho muva naho mujya. Aho mwavuye ikahabereka, wenda hanyuze mutambuka ariko ntimuhazi neza. Hanze hakarande ziravuza ubuhuha. Ukagenda wabona umunyamahanga yambaye ipantaro yigejeje aho nawe ukazirikira hepfo kugira ngo umurushe simbizi. Ariko ndagira mbabwire urubyiruko mwebwe mwamenye Imana, nimugende uko Imana ibishaka kandi izabagirira neza. Nari mvuze ngo nakijijwe nkuze, nifuzaga naravuze ngo iyo mbimenye nkiri muto ubu mba nicaye mu bisubizo. Amina cyane. None ubu ndacyavuga ngo Uwiteka nicyo kiduhejeje ku misozi. Nkizwe Imana yambwiye ibintu byiza, n'uyu munsi nta na kimwe ndabona, ahubwo igenda inagamo umuyaga kugira ngo ntarambirwa. Ikanjyana nk'aho hantu yantembereje ayo mezi abiri, nkabayo nagaruka nkabona ngarutse muri njyewe. Muzi ukuntu naje meze? Naje ntavuga, Imana yarankuyemo amatwi ntumva, naje yarankuyemo uruti rw'umugongo, ifite ikikora ikakwemeza. Ntabwo navaga hondi kugira ngo ntatirimuka nkagira honge. Imana ishimwe. Haleluya. Hanyuma iminota ndumva inshiranye. Intego y'iki giterane ni kuva ku murongo wa mbere mu migani ibice 12 kugera ku wa 3. Imana itugirire neza. Amen. Tujye twubaha gahunda. Kandi ndabifuriza kumenya aho muva, muhasobanukirwe, muzamenye naho mujya. Nibwo muzabasha kugenda urugendo amahoro. Imana itugirire neza. Uri Imana ikomeye, Imana igira neza, Imana iturebera aho tutareba. Uri umukozi w'umuhanga urakarama. Iyo uvuze biraba, wategeka bigakomera. Uyu ni umunsi wari uzi kuzabaho mu mateka. Turagushimye rero ko wararitse umurariko n'uwawe, kandi uduhe kumenya aho tuva naho tujya kugira ngo tuzabashe kugera mu ijuru amahoro, mu izina rya Yesu. Amen.